Muraho, nizere ko mumeze neza aho muri hose mu bice bitandukanye. Twinjiye rero mu gice cya kabiri cy'ikizamini cya perime ya moto. Ubu ni bwa buryo bw'ikoranabuhanga bwo mu Busanza. Iki rero ni igice, ni agace ka kabiri winjiramo. Murabizi ko agace ka mbere twakabonye, ni ukunyura mu munani, n'amakosa ushobora kwirinda twarayabonye. Umuntu utarareba agace ka kabiri, ndamushyirira link muri description. Mbere y'uko dukomeza rero n'iki gice cya kabiri, ukibona iyi videwo, mbere na mbere kanda like. Wowe utarakanda subscribe, ukande subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona videwo zacu, uhite ukanda no kukazogera ugafungure. Hanyuma natwe twiteguye kubajya tubaha ibintu byiza byinshi bibafitiye umumaro kabisa, turabifite hano kuri Laughter Show TV. Nk'ibisanzwe rero, njye ndi Demi David. Iki ni igice cya kabiri cy'uburyo batwara moto. Ni igice cya kabiri gikorwa mu kizamini cya perime ya moto. Iki gice kikaba cyitwa guhunga inzitizi cyangwa se zigzag. Nk'uko twari tumenyereye guca mu makoni, iki gice kimeze neza nkacyo. Aha rero tugeze, tugiye kurebera hamwe ibyo umuntu ukora ikizamini asabwa gukurikiza iyo ari mu kizamini. Ukora ikizamini asabwa gukora ibi bikurikira: gukomeza mu cyerekezo cyerekanwa n'ibyapa bishushanyije hasi. Hasi haba hashushanyije ibyapa bikoze mu twambi tukwereka amerekezo ugomba kunyuramo. Ibyo ngibyo rero nibyo ukurikiza. Icya kabiri, kudakoza ipikipiki ku mirongo yo ku mpande. Ubwo ntabwo wemerewe kurenga ipikipiki ngo ujye gukandagira ku murongo wo ku ruhande, ibyo byafatwa nko kurenga umuhanda. Icya gatatu, kutanyura hejuru y'imirongo y'inzitizi kandi ntakure ibirenge ku ipikipiki ahabugenewe mu gihe kitarenze isegonda rimwe. Hanyuma twakomeje, ukora ikizamini amakosa agomba kwirinda kugira ngo adakurwaho amanota. Ikosa rya mbere, kunyura hejuru ya buri nzitizi, kurwaho amanota, ikoranabuhanga niryo rigukuraho amanota. Gukora ku mirongo yo ku mpande, gukurwaho amanota ugakomeza ikizamini, ikoranabuhanga niryo rimukuraho amanota. Gukura ibirenge aho bigomba kuba bikandagiye ku ipikipiki mu gihe kirenze isegonda rimwe, gukurwaho amanota ugakomeza ikizamini. Mbibutsa ko rero ukora ikizamini agomba kuza mu kizamini yiteguye neza. Nawe utaha rero mu gice gikurikiraho, njye mwari kumwe ni Demi David, mbafitiye byinshi byiza, mwebwe gusa mugumane nanjye hano kuri Laughter Show TV.